kwicira iterambere imana yarariduhaye bavuga ko ni bamwe mu batuye muri aka gace gahana imbibi naho ikigo Ruriba gicukura itaka ryo kubakisha indi sambi iri hafi aho ni ya Ruriba ni mu mudugudu wa Kibaya mu kagari ka Ruyenzi aba baturage bishimira ko bahawe amashanyarazi ariko ko adashobora kubakura mu kato nta bindi bikorwa remezo bafite uyu muhanda ngo bawukozeho umuganda banatanga amafaranga yabo kugira ngo habe nyabagendwa niho bamwe banyura bagiye guhaka muhanda abandi berekeza mu mujyi wa Kigali ngo babikora babanje kubisabira uburenganzira ku murenge ndetse no ku rwego rw'akagari ahubwo ngo ni Ruriba ni igiki kugira ngo batwicire iterambere imana yarariduhaye hari abatanze amaboko hari abatanze amafaranga kuvuga ngo no muhanda dufitiye akamaro wanyuze mu mirima y'abaturage nta muturage yigeze avuga ko umuhanda utocibwa nta mpamvu yo kudufungira umuhanda Ruriba tubanye neza twaba tubanye neza bakaza gufunga umuhanda wari udufatiye runini umuhanda kuko n'abayobozi bose b'umurenge n'abakagari bose barahaza dore n'inama y'akagari n'umurenge nayo ibera hariya ubwo rero iyo baje imodoka zije n'ubundi zinyura hano nta kibazo baravuze ngo ntabwo twabanje kubigeza ku ruganda rwa Burigatori kandi ku ruganda n'ubundi n'iterambere nabo bajya bahanyura nta kibazo bavuga ko kuba uyu muhanda ufunze byabashyize mu kato bwahagaze kuko harimo bamwe bafite ibinyabiziga bicyura muri ikaritsiye none mwe kubiraza ku gasozi n'abagabo bacu ntibataye mu rugo aradusubiza inyuma nyine ubusa nk'ufite moto ye azayinyuza he birabangamye nyine nayo se ubuko twari twagize amahirwe tubonye umuhanda ko umuntu yarwaza umwana ari ninjoro imodoka ikaza ikamujyana kwa muganga ubu ngubu ibaza kuva hano ukazamuka n'amaguru ari ninjoro ariko birabangamye cyane hamwe batawufungura tugumije kuba gutyo urumva ko byaba ari ikibazo ariko badufashije rwose n'ubuyobozi bwo hejuru bakaza bakahagera kadufasha umuhanda bakawufungura byaba ari byiza urumva ko ari akato gakabije ahubwo ni nko kuduha akato urumva ntitwabasha kuba twabasha kujya ku kagari aho ngaho niho tunyurisha uyu muhanda wo duca ka muhanda mu isoko tujyamo hose niho duca abajya za Kigali gutega baca uyu muhanda umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Runda madame Nyirandayisabye Christine yavuze ko nubwo atari umurenge wafunze uwo muhanda ngo wanatizaga umurindi imyubakire y'akajagari uriya muhanda bawuca ntabwo bigeze badusaba batubwira ngo dusabe Ruriba iberekeho bakora umuhanda kandi none uriya muhanda uragana hehe mwabonye ko hariya bari gushaka kuwakora akajagari uriya muhanda n'ufavoriza akajagari harye twebwe ubwo muragira ngo tubikore kwigeze bari mu kato bimuke ko batuye ahantu batemewe batuye batahemerewe ibyo twarabibabwiye niyo mpamvu naziranze nibiba ngombwa nazo tuzana zikuraho mu gushaka kumenya iki kigo Ruriba kivuga kuri iki kibazo twahageze mu biro by'umuyobozi mukuru uwo twahasanze twaketse ko yaba ari umuyobozi w'iki kigo nubwo atabitwibwiriye ntatubwira inshingano afite ndetse n'amazina ye yadusubije mu magambo make agira ati buriya butaka ni ubwacu tubifitiye ibyangombwa twanze ko buvugerwa n'abaturage aba baturage basabye ko niba koko aha bamwe muri bo bavukiye ari mu kajagari bakwimurwa nk'uko bagenzi babo bari baturanye bimuwe bagahabwa ingurane aho kuba ahantu hatagendwa ino saa gasabato Flash TV ukamanya mu majyepfo y'u Rwanda